Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka turirimbe indirimbo ya mbere mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Amen. Uruwera, uwera, Mwami Imana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Haleluya. Uruwera, uwera, dore abera bose baguhimbazanya n'abamarayika. Tukuramye Mwami wahozeho kera, kandi uriho, kandi uzahoraho. Haleluya. Uruwera, uwera, kandi ubwiza bwawe buruta uko bwarebanaga bacumuye. Ni wowe wenyine wera uruta burusha bose ubuntu no gutungana kose. Haleluya. Uruwera, uwera, Mwami Imana yacu, ibyaremwe byose biragusingiza. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, ingoma yawe ntizahanguka. Haleluya. Uruwera, uwera, Mwami Imana yacu, ibyaremwe byose biragusingiza. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, ingoma yawe ntizahanguka. Amen. Hari igihe uririmbira Imana ukajya wumva umunezero. Uri uwera, turabihamije, uri uwera Mana, urera Mwami Imana, urera Mwami Yesu, urera Mwuka Wera w'Imana uva ku Mana, urera Mana. Iki gitondo turakuririmbiye, uri uwera, uri uwera Mwami Imana yacu. Muri iki gitondo uririmbirwe, urera, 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 uri Imana yera, urera, uri Imana ikiranuka. Akira amashimwe, akira ibi bisingizo, turaguhimbaje, akira, turakuramya, ni wowe wera. Dufatanije n'abari kuramya imbere yawe, bikubita imbere yawe bavuga ngo urera, turafatanya nabo, turavuga ngo uri uwera Mana, uri uwera Mana, uri uwera Mana, uri uwera Mana, urera, ni wowe wera. Haleluya, amen. Imana ishimwe. Reka dusome Zaburi 115, umurongo wa mbere, niho tugiye gusengera, niho tugiye gutakira Imana muri iki gitondo cyangwa se muri aka kanya. Zaburi 115, umurongo wa mbere, haravuga ngo: "Ntabe ari twe Uwiteka, ntabe ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe." Ntabe ari twe Uwiteka, ntabe ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Reka dusenge Imana. Mana, ndagushimira ubuntu bwo kuramuka, ni wowe ubuduha. Turakuramira, tuvuga ngo urera, urera, urera Mwami, urera, izina ryawe ni iry'icyubahiro cyinshi. Urera, urakomeye, uri umunyembaraga, urera, urakomeye, urakwiriye, urera, urera, ni wowe Mana, urera, urahambaye, izina ryawe ni ryiza, urera, urabereye, urera, uri Kirisito, uri Ntama w'Imana nzima. Ntaba ari twe rero uyu munsi, ntaba ari twe Papa, uyu munsi ugize neza, ntaba ari twe Mwuka Wera w'Imana. Turimo turatakisha kandi tukwinya ngo ufatanye natwe, tukuniha iminiho, ukore tukubone uri gukora. Ntaba ari twe ku buzima bwacu, ntaba ari twe mu miryango yacu, ntaba ari twe mu mirimo dukora, ntaba ari twe kuri uyu munsi, ntaba ari twe. Haleluya. Ahubwo izina ryawe Mwami. Aba ari ryo uha icyubahiro. Turagutakiye, Papa, ngo ubikore, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turaguhendahenze, Papa, ngo wiyubahishe kubw'izina ryawe rihabwe icyubahiro. Haleluya! Ntaba ari twe, Mwami, ntaba ari twe ku mazina yacu, ntaba ari twe mu miryango yacu, ntaba ari twe ku izina ryawe rihabwe icyubahiro. Haguruka, Mwuka Wera w'Imana, ukore. Haguruka, turagutakiye. Haguruka udutabare, haguruka uturengere, haguruka wibuke amasezerano, abanyamasezerano. Haguruka, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro. Izina ryawe rimenyekane mu banyamahanga, izina ryawe rimenyekane mu banzi bacu, izina ryawe rimenyekane, rimenyekane. Ntaba ari twe, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rimenyekane, ahubwo izina ryawe ryamamare, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Icyubahiro cyawe, Mwami, ni icyawe, nawe muzagisangira. Icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe, Mwami, icyubahiro ni icyawe, Nyiringabo, icyubahiro ni icyawe, Nyiribihe, icyubahiro ni icyawe, Imana itanga ubuzima. Icyubahiro ni icyawe, Mwami, icyubahiro ni icyawe, Mwami, icyubahiro ni icyawe, Mwami, icyubahiro ni icyawe, Mwami. Girira icyubahiro cyawe, Mwami, udutabare, Mwami. Girira icyubahiro cyawe, Mwami, muri uyu munsi, Mwami. Girira icyubahiro cyawe, Mwami, tubone Umwuka Wera atabaye, tubone Umwuka Wera akoze ku buzima bwacu, tubone, Mwami, habonetse kongera guhembuka, ibihe byo guhembuka, mu izina rya Yesu, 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 mu mbaraga za Yesu. Yesu, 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 Yesu Kirisito, Yesu, Yesu wa munyembaraga we. Turasenze, Mwami, turasenze, Mwami Yesu. Imbabazi zawe nizikore ku bw'icyubahiro cyawe, ubuntu bwawe nibukore ku bw'icyubahiro cyawe, Mwami Yesu. Umurava wawe nukore ku bw'icyubahiro cyawe, kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Bigirire twebwe, bigirire, Mwami, mu buzima bwacu, bigirire ku mazina yacu, bigirire kugira ngo haboneke impinduka, bigirire uhoza abarira, bigirire, Mwami, usubize intege mu bugingo, bigirire, Yesu, abirukanywe badafite aho bazajya, badafite iyo bareba. Bigirire, Mwami, abagutegereje. Imbabazi zawe reka zimanure icyubahiro cyawe, umurava wawe reka umanure icyubahiro cyawe, utsinde, utsinde kubw'ubuzima bwacu, udutsindishirize aho twari tunaniwe, aho twari turuhiye, udutsindishirize kubw'ineza yawe, Papa. Haleluya, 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 haleluya. Urahambaye, Mwami. Ndasenze, Mwami, ndagushimiye kubw'uyu munsi. Izi hareruya ziyandike, izi hareruya zimanura icyubahiro cyawe, izi hareruya, Mwami, zikore, zigende zikomanga imbere y'intebe y'imbabazi zawe, imbere y'ubuntu bwawe, imbere yo gukora kwawe. Tubone Umwuka Wera turwanire, tubone Umwuka Wera dukore, tubone ibyo tukubwiye bishubijwe muri uku gutaka kwacu, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami, ko icyubahiro cyawe kigiye gukora uyu munsi, kigiye kuburana, kigiye kutuvugira, ko icyubahiro cyawe aricyo urwanishije ukatugirira neza, icyubahiro cyawe aricyo gikoze ukatugarukaho, mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe. Icyubahiro cy'Imana kibarwanirire, icyubahiro cy'Imana mucyambare, mucyitwikire, kibashorere, kibarinde. Haleluya! Icyubahiro cy'Imana kivuge aho mukeneye kuvugirwa, icyubahiro cy'Imana kiduheshe ibyo twatakiye, Umwuka Wera w'Imana abidusohozeho, mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Reka nkwibutse, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe. Kandi muyimuke mujye munakora na share mwese, ugira abantu byukije, ugira abantu ubwiye Yesu. Amen. Shalom.